ngiye kubabwira ikintu gikomeye. Ngiye Imana iransura, iranzamura cyangwa hari ikintu giye kunkorera. Ndotanya kuba perezida wa Repubulika. Iyo namurose ngo uyu mudamu wanjye ndi imbere yanyu n'imbere y'Imana. Iyo dufite ikibazo twaraye hasi kugita hasi, twashaje agasambi hasi, twanze kurira igitanda kubwa ibibazo. Kagira amahirwe karotanya kuba perezida wa Repubulika yansuye. Namugana ntaguruka tujye ku gitanda byakemutse. Byakemutse. Uyu mudamu yantezaga inkweto ze n'ishati ye nkajya ku murimo. Najya gucika intege akambwira ngo iyo dukorera izadutabara. Iyo dukorera izadutabara. Namusigiraga ibiro bitatu by'ibirayi nkajya ku murimo. Naba ngiye ku murimo akambwira ati sheri ntikaramishere. None ibi biro bitatu uzamara y'icyumweru buriya koko nzabigenzana. None se uri umwana uziyaranje. Nyakubahwa Poso, uyu mudamu ndamugushimiye. Akiyaranja agahita afata amasengesho yo kunsengera bya birayi namusigiye ibiro bitatu subundi koko yakabiriye bikambwezahe. Agafata amasengesho y'iminsi ine yakumva naniwe akajya gufungurira kwa mwarimu. Akongera agatangira ndi nazataha akanyakiza bya birayi namusigiye. Kambwira none se bya birayi biracyahari? Akambwira ati ntiwambwiye ngo nziyaranje. Nariyaranje. Yiyaranjaga ari imbere y'Imana kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma ntamwara. Nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso. Nkamera nk'urutare, nkamera nk'urutare. Nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Umwami azantabara. Ntsindishiriza ari hafi. Rero murabona ko ntakwita atugize. Ubu hari ukwita atugize. Murabona tutaberewe. Rero uwacu yavuze ngo rero urarara muri hoteli. Ndi hoteli y'i Kigali. Ati nabandi ndazana na sheri nawe reba uko i Kigali yabaga muri hoteli. Urumva nawe reba uko i Kigali hameze, nawe yinjire muri hoteli. Kuko nyakubahwa Poso twabaga mu nzu wahejwe inyuma n'amateka, niwe yari yaradutije inzu. N'uyu munsi amaze iminsi arwaye, sheri arambwira atumva uriya rero dukurikije abantu bakatubaza ati none si uyu namwe bitu. Uyu akavuga ati uyu ni mabukwe, uyu ni umubyeyi wacu. Yatubereye umubyeyi, yadutije inzu imyaka itanu. Uwacu aravuze ngo uyu mama wa Karangazi aravuze ngo abana bakaryama aha ngo twebwe nta byumba byarimo. Wahagararaga mukareba aho buri wese ageze ate aryamye. Kuko hari iwacu mu majyaruguru haba imbeho. Imbeho yabaga nyinshi, tukambara umufuka mu maguru, agashyiramo amaguru nanjye ngashyiramo amaguru. Icyo nkundira umudamu wanjye, ntabwo yavukiye mu muryango mugufi nkanjye. Niga kumva umunyenga, numvise umunyenga ku modoka y'iwabo. Iyo ninenekaga kugira ngo numve umunyenga, nibo bari bafite imodoka mu murenge w'iwacu. Ariko arankunda, warakoze sheri. Arakoze pe. Igituma ntamwara rero, haleluya. Igituma ntamwara ni ukuri kw'Imana. Imodoka y'iwabo niyo numviseho umunyenga igiye kwikorera amadafari nkayiruka inyuma ngafata ni orewe. Urumva dufite Imana itabara bamwaye. Dufite Imana iha ijambo abatararigiraga. Dufite Imana iha isura abatarayigeze. Sheri rero mfasha akaririmbo wewe usubire kwicara. Bacuranzi bacu mutwihanganire muducurangire. Wambaza ngo mbese wambaraga imyenda y'abadamu uri umusazi? Ntabwo wari uzi gutandukanya imyenda y'abagabo n'iy'abagore. Iyo wamwaye se n'ibitari ngombwa ntibikuzaho. Kugira ngo nambare iyo myenda ye n'inkweto ze, ubundi
nyakuba wa mwaduteye iteka ariko umwuka ari kunyemeza ko muzongera kudutumira kuko tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo turavuga gakeya kuko ibyo Imana yakoze ntabwo twabivuga muri iyi minota ngo tubirangize kugira ngo nambare inkweto ze n'ishati ye ubundi najyaga mu giterane ngatira ishati ngatira ikoti byose nyine rimwe rero tugiye ku murimo tugezeyo uwari wantije ishati arambwira ngo uzihangane ishati yanjye nzayambara ku cyumweru uzaze kare tugezeyo tugira ibihe byiza dusengera umuntu wari utewe na dayimoni iradusuzugura yanga kumuvamo twirirwayo turarayo kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa bigeze kuwa gatanu dayimoni amuvamo amaze kumuvamo mushumba wo haravuga ati rero n'ubundi urabona mwaratinze reka no ku cyumweru muzaterane mutahe murangije amateraniro akana gatoya imana iho umugisha kubwo kwita ku bana kana gatoya karaza gahetse amakaye mu mugongo kavuye kwiga karaza kuzura umwuka wera haleluya abayoborwa n'umwuka w'imana nibo bana b'imana karaza karavuga katumva karaza kuzura umwuka wera karavuga ngo mwumve imana yabahaye umugisha kubwo umurimo wayo mwakoze ntabwo iri teraniro ruterana ntabwo irisha kugira ari imfabusa imbere y'imana yacu imana ntikiranirwa ngo yibagirwe imirimo akana karahanura ngo uwiteka aravuze ngo umurimo mwamukoreye ni mwiza aba bose bazaterane ku cyumweru ariko wowe taha kuko ishati y'abandi watiye yateje ikibazo mu rugo amen ishati y'abandi watiye yateje ikibazo mu rugo mushumba aragacata aka kana ukoresheje isoni umushyitsi na isoni zamukoze kera uretse Yesu uhindura amateka zaradukoze nyagasani noneho ndavuga ni mushumba wicyaha umwana imana inyuze muri we iyi shati y'abandi narayitiye ahubwo narayikereranwa akana karongera ngo umva nongere mvugane nawe umugore wawe bamukubise inshi itatu azize ishati cyari wihangane nubwo bagukubise nuko twari twaramwaye gusa bamwaye ngewe bantegeye ubwato twari mu karere ka Burera bantegera ubwato bampiga icyeri cya Senkani ntego ubwato ndataha nageze mu rugo nsanga madamu baramukubise bamuhoye ishati y'abandi nageze ati wa mugabo mbonye arambwira ati twavuganye ngo ikintu rwose twagize ibihe byiza atukantinanira ishati abanshe kunse kuyurusha pe abancubije mu rwa kabiri ndasimbuka ndiruka imana irambwira ngo uhereye none ntuzongere gutira ujye urambara imyenda y'umudamu wawe igihe gikwiriye nzakumwarura ntabwo nabyemeye iyo wamwaye ugerageza no kwikira inzira ngo urebe ko byakuvaho ariko iyo ibibwiye ngo pa biragenda iyo iciye inzira biremera ndirwanirira nanone ndi bujya mu giterane hano za kirambo hariya ndatira nk'uko bisanzwe sinzira imana irambwira ngo abo watiye imyenda baraza gufata imyenda yabo ntibe impamvu yo kutajya ku murimo kuba ugifite ibikumwaza ntibikakubuze guterana kuba ugifite ibikuriza ntukareke kuza kuririra aho bikemukira haleluya shitani nakubuza kuza azaba yagushoboye shitani niyitwaza ikibazo ufite akakubuza gutera kurangije ujye umubwira ngo ahari ijoro ryararira umuntu ariko bwaca mu gitondo impundu zikamena ntukemerere shitani ngo aguheze mu maganya uzamubwire ngo have satani muririmbyi wariya za rubavu yararimye ngo have satani winyihebesha kuko namaramaje kujyana na Yesu mana we reka ducunguze uburyo umwete wewe noneho mbwira madamu ntindarose umuntu araje arambwira ngo imyenda natiye ngo bene yo barajya kwishikira ngo nambare imyenda yawe madamu atari kushobora kuba urose ukuri nkurikije uko ejo bundi bagukubise nanjye bakankubita wiyambarira inkweto zanjye burya tunganya ikirenge nshimye Yesu wampaye umugore tunganya ikirenge
sa abarambiye abarambiye atumva rero aho kugira ngo bajye baragukubita agashati kanje nuko nubwo ari akabadamu ariko ni keza ujye ukambara nawe ufite agataye keza nawe rebe iyo taye nziza nabane reka ibyo ni iby'abadamu nambara imyenda yawe ngiye ku murimo iyo wamwaye se ibyo utakora ni ibihe nuko mu gitondo kare kare numva nyirishati araje ati mwaramutse nyiri patalo ati mwaramutse nimwaramutse neza ati waramutse muri uko nimwaramutse ati nshaka ya patalo none se wumviye mu giterane ati bambwiye ngo barokore musenga mwicaye ku birago ati ipatalo yanjye itaza nambwira nti turasenga twicaye ku ntebe atoya niyo ndwara yanyu mukunda amasengesho ipatalo yanjye itagira ikibazo ipatalo ndayimuha mwerekeje mpura na nyiri nkweto ati mazankweto ariko se weho ko wantije none aka kanya mvuye mu giterane ati burya nibagiye ko nagutije nanjye mfite ahundake ishati nyiha umwana wa nyirayo aje kurahura umuriro mbwira imana ntuzongere uvuge ngo urakomeye ubiyubaje ijisho ntibari gusanga ngiye madamu arambwira ati ariko wabirose nijoro ubaha imana ahubwo wakwambara ukagenda udakererwa wapi ndirakaje mvuye mu rugo ngiye ku muhanda ngeze ku muhanda nsanga abahungu barimo barakina inkarita amakarita nanjye ubwo batangira gukina nanjye ndakina mu mwanya numva ijwi ry'imana rirambwiye ngo ko wari bujye ku murimo kuko utagiye ntiweho ko wari imyenda bayitwaye uri niburi inyamaboko iyo wamwaye rero ntutinya no gutuka imana mu mutima irambwira ngo aho ngaho mbafite nyunguki none w'imyenda bayijyanye uri he irambwira ngo va aha ngaha ntindahicara mu mwanya irambwira ngo niba udashaka kujya ku murimo ndaguhona usibeshe usibe amateraniro urebe ko ikimwaro uzagikira ntimukirengagize guterana kwera ntimukirengagize guterana kwera ubwo ndakomeje ndice mu mwanya haje umumama nyine ufite ubumuga bwo mu mutwe yirukankaga muri amerika noneho bigeze agize ikibazo bamugarura mu gihugu yirirwa asaba mu isoko ryitwa byangabo akajya kwikora iyo yashatse kwiruka ava musanze akazana ikigari agataha araza ntabwo arwara araza aramutse aba abandi bose twari kumwe tugeze mu munani ageze kuri jye ubwo njye nabaraga amakarita icumi mirongo itanu nturaho ukerere ngo niho nashakaga n'inkoni kuri za ntoki pa amakarita nyaterera hasi ntiyesuwe ba basore bose bariruka ngiye kwiruka nkubita jido ngo angarame ankubita inkoni mu maso hagati ankubita kuri buri rugingo arakubita noneho ba basore bose birutse bakava ngo kubita umurokore kubita umurokore erega wa murokore we nubwo warira hari imana ihoza wifatanye n'abatazi aho bikemukira jya uza mu rugo rwa data wa murokore we irakuzizi n'amazina yawe isaha nigari izagutabara kubita umurokore wagiye hatakagombye kugira ate madamu baramuhuruje umugabo aravuga ati nyamara murimo murasaka uriya muntu agiye gupfa sinari ngo ishobora no kurira yari afite inkoni y'umunzenze baraje aramufashe amuturutse inyuma aramufashe amufashe undi arekura ya nkoni none ajya yamfata arambwira ngo so yavuze ngo wambare uko ashaka ngo ushaka kwambara uko ushaka yakubwiye kujya mu murimo we ujya mu byawe yakubwiye kwitandukanya n'abo mudahuje ubicara hagati uzongera kumusuzugura azongera kuntereza ngo kubite bahankuje ingobyi banjyana kuri dispensari ya rwankeri nkiri mu ngobyi uyu nawe arimo gushashana ngo bamvure undi nawe araza wenyine ntavuga araza kuko bari bankubise inkoni mu maso nahumye numva araje ati muraho ati mpa ikiganza ni rwose intoki zavunitse ni ntumuze ngira ngo ubwo ni umurokore uje kunsura amaze gufata ikiganza aragikomeza ngo wamenye ntoya ngo ndi nyirandembo w'umusazi ndasakurije nino yarangije muranabare arava ngo njye ntabwo ndagukubita ngo none uzongera gusuzugura izo nkoni nazirwaye amezi atatu amaso yaratukuye nari nzi ko yamenetse iyi mwarura abantu irayarinda ubwo rero
nakize nemera kwambara iby'ikimwaro kinyambitse njya kumurimo ndashima Kristo ubu dutuye wacu yakuba apostle imana yakira kora iravuga bikaba yategeka bigakomera ubu nange na shari dutuye wacu ubu sese yari yaberewe yego nibyo mu bakiga ariko yari yagerageje yagerageje naneho rero ubu ngubu umwaka ukize yakuba apostle uzi ko nagiye mu ndege umunane nange nyura hani kanombe eh mu gihugu cyacu nange bakanyakira nsohoka ngaruka ndashima imana mureke mvuge gato mureke mvuge gato imbaraga z'imana na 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 mureke mvuge gato imbaraga z'imana uwabivuga byose umwanya waba muto na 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 mucurange wana mureke mvuge gato mucurange mureke mvuge gato imbaraga z'imana uwabivuga byose umwanya waba muto yabanye na gizira yari mu bikomeye ijo rikababera inkingi y'umuriro kumanwika babera inkingi y'igicupe bujya kwizera imana burya n'iby'igiciro mureke mvuge gato imbaraga z'imana uwabivuga byose umwanya waba muto yabanye na bisira yari mu bikomeye ijo rikababera inkingi y'umuriro kumanwika babera inkingi y'igicupe burya kwizera imana burya n'iby'igiciro imbaraga z'imana sikori bitangaza inzoza ritaguye inkike ziyeriko azabisirayeli babona gutabarwa imbaraga z'imana sikori bitangaza inzoza ritaguye inkike ziyeriko azabisirayeli babona gutabarwa mana wampamagaye ushyira mu murimo nanjye sinza kuvaho utarangorera nubwo satana ndwanya uko bwije bukeye imbaraga z'imana izo zimbeshejeho mana wampamagaye ushyira mu murimo nanjye sinza kuvaho utarangorera nubwo satana ndwanya uko bwije bukeye imbaraga z'imana izo zindeshejeho imbaraga z'imana sikori bitangaza izo zari taguye inkike ziyeriko n'abisirayeli babona gutabarwa imbaraga z'imana sikori bitangaza izo zari taguye inkike ziyeriko n'abisirayeli babona gutabarwa Harimana idatinya urugamba ijuru harimana iruhura barushe ibivuzwe n'imana bibasha gusohora mu gihe cyategetse umwanya ukwiye ijuru harimana idatinya urugamba ijuru harimana iruhura barushe ibivuzwe n'imana bibasha gusohora mugihe cyategetse umwanya ukwiye imbaraga z'imana sikori bitangaza nizo zari taguye inkike ziyeriko n'abisirayeli babona gutabarwa haleluya wewe reka dusome ijambo ritoya wewe
wirira kuko umwami imana izantabara nicyo gituma ntamwara iyatabaye semajeri irobanura ku butoni ubu koko nange ndimo ndicara muri rwandeye yewe yesu we nange bakaza kunyakira ku kibuga cy'indege ma n'indabyo kandi usome ijambo risohoza dusenga imana tutaretse kwirefera ku ntego y'iteraniro ryacu nimwo turajya sibyo turasomesha muri imana mu butumwa bwiza bw'umwami wacu uko bwanditswe na Luka ibice birindwi umurongo waho wa 11 page ya 66 muri ihanganira buriya muri kiga tuvuga neza cyane gusa hari n'ibyo tuvuga batumva ariko aba ari byiza reka dusome azura umwana w'umupfakazi bukeye ajya mu mudugudu witwa Naini abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba uwari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubwira ati wirira yegera ikiriba agikoraho abakikoreye barahagarara ati muhungu ndagutegetse byuka uwari wapfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu amusubiza nyina ijuru ritwiteho ndi ku ijambo rivuga ngo nubwo hari ibituriza Yesu niwe muhoza haleluya nubwo hari ibikuriza Yesu niwe muhoza wirira buriya hari ibituriza umuntu akakohereza amahembe umuntu akakwiruka mu kazi umuntu akaguteranya n'umutware yakubaho bose muvuze neza cyane umuntu akaza urabona urugo uzarubamo njye mfite egisiperiyanse nushaka uruvemo hakiri kare naho ashaka kukuriza arashaka kugusenyera hari ibituriza ariko dufite umuhoza fite umuhoza ujya uduhoza akaduhumuriza ngo tudashavura tukicwa n'agahinda ab'imitima ihagaze akabahaza amahoro bakuzura umunezero bagahora bashima umurahumura wikuku umutima witinye izitontoma kandi ziziritse humura witeshuka mu nzira zawe iyabivuze niyo kwizerwa nawe uyifashishe kuko itagifashwa ahubwira afasha nawe ije kugufasha uyu mubyeyi uyu mukobwa yabayeho abaho neza yinyuraho urumva ahanyuze bakarima dore umwana ukeye dore umwana uyi dore umwana sha kuba ukeye kuba uhiye ntibyakubuza kurira ariko hari umuhoza kuba uvuka mu muryango ukomeye ntibyakubuza kurira dufite umukecuru yashatse kuroga umwana wigana n'uwe umwana we aravuga ati mama ntago waruga kurege wanjye ngo mbikwemerere noneho akana karagenda akabwira akagenzi kako ati mamayi ntago y'ibiryo n'ubirye mamayi ni umurozi nyina ati uhangare umubwire nzakumvisha uzi ibibazo ku kana kahuye nabyo kabitewe na nyina na nyoko yakuriza muramukazi wawe yakuriza akakohereza abarangi waba uri mu biro bakabona ifuro riragize ngo ibituriza ni akangari ubwo ni igikiga mvuze akangari murabizi ibituriza ni byinshi ariko umwami wacu abirusha amaboko uriya mukobwa rero nakagera avuga tumva njye na Manika twavuganye ibintu bimeze neza naho ibimuriza nabyo biri kumugenda ruhunge ntabwo bijya kure biba hafi cyane kugira ngo bikunanize biguca intege ariko icyo nkundira Kristo ari mu itorero rye nubwo amarembo yikuru
zimu ya haguruka ntabwo azagira te ntabwo azarisho umukobwa arashatse amaze gushaka ubukwe buraba yewe abakwe n'abasangwa barataha we n'umusore we bajya mu nzu bageze mu nzu rwose bararyama ariko bigeze nka saa munane umusore atari ko ndumva amastress amereye nabima share share ndumva ibintu bitangiye kuba bad man nda netararije nda twita nda uko ari kumubwira undi akareremburike biba birarangiye biba biramurijije biba biramumwaje biba biramumwaje biramubwira ngo ejo wari uri kuyatereka bari kuririmba ngo urabagirana mu gitondo urareba ute bene umuryango bati uyu mukobwa waje hano umutera mwako dore ngo arasa n'ubundi wanyu niko bameze n'ubwoko butavugwa n'ubuki uwo Yesu ahaye ijambo ararigira Mpande zose urahari mana mpande zose urahari mpande mpande utuye mu mayetaje mana ukaba no mu kigonyi mana urahari mana mpande zose urahari Mana yacu bana nabambaye cungu mana yacu ukabana nabambaye boda boda mana urahari mana mane zo surahima mana yacu ubana nababosi cyane ukabana nabakozi babo mana urahari mana Mane zosurari. Ubana nabana batoya mana. Ukabana nabatote nabo mana. Mane zosurari. Mana. Mane zosurari. Murekera o. Mugitondo baraterana. Baraba batari ko nanone mureke tumanze dushingure umuntu umwe kumufatiranya n'umubabaro nubwo ari umutera mwaku nyine mureke hashize nka meza atatu bagize ngo bamuherekeza giwabo ati nyamara ndumva mfite amasesemi erega nubwo tumwaye ariko hari ibanga tugenda nubwo byaba bitujumba ariko Imana yavuganye natwe kuko nta jambo Imana ivuga ngo rigire rite haravuga ati mfite ibimenyetso birenze kimwe Agatera gakwaza kamati mfite ibimenyetso birenze kimwe binyemeza yuko izangirira neza abandi bati birihe imyaka ibaye ngahe aho wateraniye ko numva abandi bazakarangazi yabasubije wewe nduharuye ariko mubwira ngo buri wese agira samedie buri wese agira samedie kandi uko bugenda buca bukira turagenda tubona neza yima kandi nukuri kw'Imana buryo uyu munsi hararutejo ano wadukuye ni wabo w'inyamaswa mu butayu budatuwe ari hegereye urupfu uzi kurinda bosi we haleluya noneho rero uravuga atari ko mureke ndebe inzozi zizaba impamo iyo anyuze mu muyobozi wanjye umushumba wanjye aposo no kubikoreza agirite yatanze yerekwa kandi uko bucabukira iragende yerekana ko yavuganye nayo ariyo kurari niyo kwizerwa we rum he nupfa kumenyera arabati mu mwihorera tuzare byo yiringe azabimwarana ndiro mwicanye ngo nukuri weho waje ntabwo uzamwara nubwo iminsi yakubwira kuzamwara ntabwo uzamwara Nubwo ku kazi bakubwira kuzasaba ntabwo uzasaba Nubwo imiryango yakubwira ngo bizakuyobera ntibizakuyobera kuko isobanura ibibazo niyo mana ya agiye kubyara ababyaye umuhungu barabate yabonye ururisho nyururisho n'ubundi ngo apostle yamutumyeho
ariko burya imana igutekerejeho ituma uwo yavuganye nawe higutekerejeho ituma uwo yavuganye nawe ntabwo uzi agaciro k'amavuta yaba imana yasize iyo akubwiye ngo mu izina ry'iyo nkorera baho ubaho Elisa uriya mudamu bubakiye akazu hejuru wabubakiye akazu hejuru agiye kugenda we nagiye azaravuga ati uyu mukozi wakoze ibi tumusezera amara masa gaza ati njye ntabwo nerekwaga ariko wareba ibyo umukorera Elisa baravuze ati muhamagare ushaka kumenya na gitifu hano mudamu atoya ntabwo nshaka kumenya n'abayobozi nta kibazo ko nabyo ari umugisha iyo umuyobozi azi izina ryawe Imana ibikuzi ngiye kubabwira ikintu gikomeye ngiye Imana iransura iranzamura cyangwa hari ikintu giye kunkorera ndotanya kuba perezida wa Repubulika iyo namurose ngo uyu mudamu wanjye ndi imbere yanyu n'imbere y'Imana iyo dufite ikibazo twaraye hasi kugita hasi twashaje agasambi hasi twanze kurira igitanda kubwa ibibazo nkagira amahirwe karotanya kuba perezida wa Repubulika yansuye Namuga ntihaguruka tujye ku gitanda byakemutse. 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 Aya aya aya. Uriya mugore Imana imubabarire nawe yari yanze imigisha. Baravuga batari ko nanone nubwo atazi guhitamo. Tumuvanira mu gihaza atari ko nta kana kagahunga afite. Twakamusabira nyakuba aposo. Eh. Resati muhamagare. Uma. Mwakuta. Umwa. Uzaba ufite umwana wiki buriya ni ubuhanuzi bwari bumanutse cyangwa bari bahuze barabiganira kuko nawe yari yahoze abyumva bari kubiganira barabivuze arabaseka ati mwabahungu mwe mureke kumbesha mwabiganiye mu mwanya murambwiye ngo nanamurongiye murambeshe kweri ariko kuko byari bivuze uwasizwe amavuta nayo ibikorera kwiyubahisha umwaka utaho umugore yari afite umwana wiki umuhungu jya wubaha umukozi w'imana niba guhamagaye kuri telefone uyirambura ibiganza uti ndaguhimbaje yesu uranzirikanye uyu mwana w'umusore ubwo ntabwo uyu munsi urararura uraseka kubona umukozi w'imana aguhagurutse ati ntabwo uhamagaye sha haleluya muri iyi mbaga ya bene data yazamurira ibiganza uvuga ati ndagushimye yesu ndagushimye mujye mushima imana Anyway, kugira ngo tudakererwa dusoze rero wewe abakiga bagira ibigambo byinshi mwihangane ugasigaye ababyaye umuhungu baraseka ngo yabonye ururisho mu minsi mike kuko shitani ntabwo anezezwa n'ibyiza by'aha hantu ahora atera imyambi agatera imyambi ngari hagira abacika intege hagira abiheba bagira ngo imana ntiraha hantu ariko irahari ubwasigaye akana kaba kararwa hagati ma nikumva umutwe utangiye kunge anati po mu isina rya yesu naswa niko yatatse po nshasha abazimu batangiye kujira umusonga mu mutwe naswa niko yafashe ndanetararije ndaye arangiza akana kagize gato abantu bararikana bati rwarurisho rwe ruvuyeho bya bindi yakangishaga ngo yavuganye nawe yamwaye buriya umuntu yahuye n'ibibazo ni wowe uri ku isonga y'umubabaro ariko kristo ni we inshuti nziza kristo ni inshuti y'abababaye kristo ni inshuti y'abapfakazi kristo ni inshuti y'imfubyi iri torero ndarikunda cyane ryita ku mfubyi ryita ku bafite ibibazo ryita ku batagira shinge na rugero rigera ikirenge mu cy'umwami wacu yesu kuko mishoni ye yari iyo yitaga ku bagore ntabwo uzi ko yasanze abagore ari ibikibwa ntabwo abagore binjiraga hera n'abana babo utwana na ba nyina abagabo bakicara bagangaje ubu ngo bagabonetswe twari kwicara umu ngo mwe mukirirwa hanzira ubwo bwari uburyo koko yesu aje haleluya abaha rekomandasiyo aravuga ngo namwe
ndamushima abahare komandasiyo aravuga ngo namwe mukwiriye ijambo ndashima leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yahaye umugore ijambo igera ikirenge mu cy'umwami wacu yes Yesu niwe wavuze ngo abagore ni mwe ba poso ni mwe ba pasteri ni mwe abakozi b'Imana ntabwo uzi ko bagiye kureba Yesu abagabo twakinyigitsize akaba bari birutse abagabo bari bakinyigitse nyagasani we arava ngo mureke abana batabagire bate bansange Imana ibahe umugisha nyakuba aposo umugisha pe icyerekezo murimo Imana ni igihe umugisha kuko muri gukorera Imana ntabwo muzananirwa Imana niyo maboko yanyu rero baratabara abandi ngo bagiye kurira imi mwihute mwihute niyo wari uri kurira wenyine imiryango iti kari karanze kugenda none ururisho ko ruvuyeho karongera kai bamwe bagabana amasahani abandi bafata amasafuriya abandi bati ntabwo turanyura hano bagiye gushingura hamwe ati aka kameza niko ndajyana undi ari kurira aragenda aragenda Yesu umwami wacu abahuye nawe aramubwira ngo shari wirira Handi bati ingo aravuze ngo nda sheri sheri we ngwindi bavanguye umwana no wacu ndi ntabonye se ntabonye se imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo sheri wirira ngo abonye nde ati yamwe mwabagamo umwe mushire hasi dushire hasi ntasoni munshirira umwana hasi aragenda akora kukiriba kadoga baravuze koko papa vumuze munshira hasi muri kujyana aravangwa shari wirira muhungu wanje manuka sha ni sawe impfubyi akaba umugabo wapfaka abari bashikiye bya bindi byose ngo barabigabana baravangwa imari bayingaro mari bayingaro wari wikoreye bitari bye abisubizeyo uhoza marira ke muyiki ikibazo nico gituma ntamwara kuko uhoza marira niwe mwami wanje nico gituma ntamwara kukugirira neza itorero niwe mwami wacu nico gituma ntamwara kuko yavuganye natwe no kubikora izagirite izabe muhaguruke nyakuba aposo aduhesha umugisha dutahe ubwire shitani ngo wintera ubwoba ihoza marira niwe mwami wanjye ntabwo nzamwara kuko yavuganye nanjye hari ibimenyetso binyereka ko izangirira neza kari umukozi w'Imana umusenge Imana amashimeshi